reka ntongere ngo wikazeho dukurikire ibyo byose ahantu ku ishami tivi nizere ko umeze neza mwaramutse mute mutemuma ntibigane tubagezaho umunsi ku wundi twizera ko bigenda bibagwa neza hanyuma ari utudatinze inshuti bakunzi bacu ejo twabagejejeho inkuru yavuga ngo uburyo repubulika demokarasi ya kongo yijunditse u rwanda ndetse na inyuweya yende ku masezerano agendanye no gucukura amabuye y'agaciro donka bagiranye ni amasezerano kugira ngo nk'uko mwabyumvise nabibabwiyemo babwiyemo ni amasezerano agamije guteza imbere ibijyanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu rwanda gukurikirana imitunganyirize yo kugeza ageze aho agomba kugera ndetse n'ibindi byinshi cyane rero ayo masezerano repubulika ya demokarasi ya kongo yari yayakirititse iravuga iti ni gute ni gute u rwanda rugirana amasezerano na iniyoropeyere ku bijyanye no gucukura amabuye y'agaciro kandi u rwanda nta mabuye y'agaciro rugira rero ni ibintu byavuze cyane biravugwa cyane ndetse minisitiri w'ububanyi n'amahanga christophe rutundura yavuga yuko u rwanda ngo bizatuma rurushaho gusahura amabuye y'agaciro muri congo avuga ko igihugu cye donkwi gitegereje ibisobanuro bya komisiyo ya inyoye hoppeyine ku isinyo ry'ayo masezerano rero umuvugizi wa komiseri mukuru wa inyoye hoppeyine witwa joseph Paul ushinzwe n'ububanyi n'amahanga n'umutekano yitwa Peter sitano ku uyu munsi no ejo hashize yahise atanga donkwa avuga ibintu bikomeye cyane abwira repubulika demokarasi ya kongo yasubije arakunga ko ngo uyu muryango utagira aho ubogamira rero mu gihe leta ya repubulika demokarasi ya kongo ishinja donkwa u rwanda kwiba amabuye igashinga agati cyane kuri muventuwa uyu mugabo tanu yatangaje ko mu burasaza bwa repubulika demokarasi ya kongo kugeza hari imitwe yitwara gisirikare yitwaje intwaro irenga ijana byongera ko iniyoropeyeni yasabye kenshi ibihugu byo mu karere guhagarika ubufasha biha iyi mitwe gusa ngo nta n'umwe yogamiyeho rero iniyoropeyeni yiyemeje gukorana n'ibihugu biri mu nzira y'iterambere bifite imishinga irambye nk'u rwanda binyuze muri gahunda ya gorobo getaweyi rero aya masezerano aya masezerano yavuzweho cyane cyane mu minsi mike ishize ishize rwose hari ku itariki cumi n'icyenda urumva ko hashize iminsi itatu yonyine z'ukwezi kwa kabiri makumyabiri na kane u rwanda rwagiranye rwasinyanye amasezerano na inyo eropeyeni amasezerano yasinyiriwe mu bubirigi i Buruseri mu bubirigi rero ayo masezerano u rwanda rwasinyanye n'ibihugu donkoni umwe bw'ibihugu by'i burayi eropeyeni yuniyoni cyangwa se inyo eropeyeni yari amasezerano agamije gucukura amabuye y'agaciro tonka ni amasezerano ndagira ngo nyababwire neza uko byagenze hanyuma rero ayo masezerano yateje ibibazo bikomeye muri repubulika ya demokarasi ya kongo christopher tundura abayobozi ba kongo barakaye bya hatari mbega bimeze nabi cyane barakaye cyane ni nibibabwira mu barakariye European union barakariye urwanda mbega bari kuvuga yuko ngo ayo masezerano rwanda ntamaby gaciro ngo rufite eaymaseaokabwiaeo abireo se ayo masezerano na uraza kugira commentaire yashyiraho ayo masezerano ibyo konga irikuvuga ni ibiki he ese bifite ishingi tonk ndagira ngo rwose aba ari byo tujyamo aka kanya muri make rero ni amasezerano u rwanda rwasenya na european union ariko ayo masezerano ku ruhande rw'u rwanda yasinywe na minisitiri w'ububanyi n'amahanga nyakubahwa dr vincent biruta hanyuma rero ku rundi ruhande rwa european union hari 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 komiseri ushinzwe ubufatanye mpuzamahanga witwa juda urupilayinani sinzi niba mbisomye neza ariko nuko byanditse urupilayinani nuko itangazo ryese risohorwa uwo munsi ryari ryigenewe abanyamakuru erupilayinani yashyize hanze ryavugaga ko impande zombi zizafatanya mu guteza imbere uhererekane rw'inzira amabuye anyuramo acukurwa icya kabiri gufatanya mu itunganywa ry'ayo mabuye hagamijwe kuyongerera agaciro icya gatatu guhangana n'ubucukuzi bw'amabuye mu buryo butemewe n'amategeko hanyuma rero hitabwa ku gukurikirana amabuye kuva acukurwe donk ayo masezerano ni uko ngo uko yari ameze hanyuma rero bakunzi bacu mu bindi byari byiyemejwe uwo munsi hari harimo guharanira ko amabuye acukurwa mu buryo mu buryo butangiza ibidukikije no gushakisha ubushobozi butuma hubakwa ibikorwa remezo byaba byangombwa bigamije koroshya icukurwa ry'amabuye agaciro urumva ko European union nki ndeka mbyite nk'umuryango ukaze cyane ufite amafaranga bumwe bwiugu gubyiburayi ibihugu makumyabrny bya 2028 ubwongereza buza kuva mu rero ibihugu makumyabiri bifite birindwi gahunda urumva ko bafite amafaranga bafite ubushobozi kuba bafasha u byo ni ibintu byoroshye cyane mu gutunganya uyagaciro u rwanda ro na European cyangwa European union byiyemeje gukora ubushakashatsi guhanahana ubumenyi no kwimakaza ikoranabuhanga mu bijyanye n'ubucukuzi haba mu gucukura amabuye no kuyatunganya no mu gihe ageze mu nganda ibindi byemejwe rero hari harimo kongerera amahugurwa ku bakora mu rwego rw'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro by'umwihariko ku mitunganyirize y'amabuye yihariye hari amabuye aba yihariye uku rero kuvugurura imikorere y'urwego rw'amayero y'agaciro mu rwanda ubundi iyo urebye ubona bizarufasha kubasha kureshya abashoramari benshi kurushaho nyuma y'ayo masezerano yasinyewe ubundi byitezwe ko mu mezi atandatu ari imbere hazaba harangiye umurongo ugena uko bizashyirwa mu bikorwa vansabi rutarero akiri i burayi i buruseli mu birigi amaze gusinya ayo masezerano yavuze ko ayo masezerano y'impande zombi agaragaza ko u rwanda na iniyuweho peyeni ari abafatanyabikorwa b'ingenzi ateye amasezerano azarushaho kongerera ireme ndetse no kugenzura amahoro y'agaciro yacu byerekana umuhate w'u rwanda mu kuba umufatanye umufatanyabikorwa w'ingenzi mu bucukuzi niyo mubw'amahoro y'agaciro ndetse no mu bucuruzi mpuzamahanga rero ubundi iyo ubaze iyo ubaze urwego rw'igihugu rushinzwe minni ubu donkoni rusobanura donkoni hari urwego rw'igihugu rushinzwe mine peteroli na gaze rwitwa arayemibi ruherutse gutangaza akamwe y'agaciro ubundi yoherejwe mu mahanga muri bibiri na makumyabiri na gatatu yinjirije u rwanda asaga miliyari imwe na miliyoni ijana z'amadolari avuye kuri miliyoni magana arindwi na mirongo irindwi n'ebyiri z'amadolari y'amerika bigaragaza ko yazamutseho mirongo ine na gatatu ku ijana ni mu gihe rero kandi u rwanda minisiteri ishinzwe by’ubucukuzi ivuga yuko igiye gushyira imbere kubaka inganda zitandukanye zo gufasha mu gutunganya amabuye y'agaciro imbere mu gihugu hagamijwe kuyongera agaciro no kwinjiza amadovize mu gihugu hanyuma rero reka mbabwire aya rero aya masezerano yaje kuba ibibazo bikomeye aya masezerano yabaye ibibazo ku buryo abantu bari kwibaza ngo biraza kugenda gute mu by'ukuri hari donc biciye muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga ya repubulika demokarasi ya kongo minisitiri wayo christophe rutundura yahise yamagana bikomeye amasezerano avuga ko ngo gushishikariza u rwanda gusahura amabuye y'agaciro yayo muri kongo bakunzi bacu aya masezerano bayasinya ubundi birumvikana ko u rwanda ubundi hari donc ndavuga nk'ibicenzi nzi nibikeya nz ntabo ndu umwi egisiperi muri byo ariko hari nk'ibice bya gifurwe bizwi cyane mu karere ka burera bicukurwa bicukurwamo amabuye y'agaciro hari amabuye y'agaciro muri za donc mubice bya nyabikenke muri muhanga hari amabuye y'agaciro hirya no hino muri za rwamagana ku buryo mu by'ukuri ukurikije iby'abasesenguzi bavuga mu bijyanye n'ubukungu ndetse n'abazi bijyanye n'ubucukuzi bw'amabyegaciro bavuga ko amabuye ama y'agaciro rwanda rufite ahagije ahagije kuba bagirana nyine imikoranire n'ibindi bihugu muri iyo gahunda y'ubucukuzi ikindi ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu rwanda birumvikana ko buba bukeneye ikoranabuhanga rigezweho no kubaka inganda no kongerera ubushobozi abakora muri iyo sekiteri ku buryo amabuye y'agaciro mu rwanda uh, nyine akeneye akeneye yo shene rero ndavuga ibivugwa naba n'abazobereye mu bijyanye n'ubucukuzi bavuga ko rero byanze bikozwe hakenewe e, donc uh, bayita gute babyita uh, ni shne ni shene yo kugira ngo nyine amabuye atunganywa azageze ubwo donc agera ahagomba kugera bitunganyijwe rero ibingibi ngibi repubulika demokarasi ya kongo ntabo ibyemera kuko mwibuke ko kuvana kera Eh, repubulika demokarasi ya kongo ishinje u rwanda yuko ngo rushaka ru, ru, ru kwiba amabuye y'agaciro muri Republika demokarasi ya kongo ndetse ngo baranabikora ngo biciye muri em makumyabiri bakavuga ngo batera inkunga ngo Republika donc batera inkunga m 23 eh, ngo bivuye ngo ngo, ba, ngo bagamije ngo gusahura amabuye y'agaciro ngo muri repubulika demokarasi ya kongo ni ibintu byakomeje kuvugwa murabizi yaba cisekeda arabivuga yaba um, yaba abayobozi bandi bo muri repubulika demokarasi ya kongo bagiye bavuga yuko ngo nta kindi ngo u rwanda rugamije ngari uko ngo bashaka gukomeza kwibanga amabuye y'agaciro muri congo rero ngo nimba mubyibukari igihe nyakubahwa perezida wa repubulika y'u rwanda yigeze avuga yuko u rwanda rufite amabuye y'agaciro ati ati koruta ati muzabaza ati ni twebwe dufite koruta ikaze cyane ati ugereranyije n'ayo ngayo bavuga yo muri congo hanyuma rero uyu rutundura ukurikije ibyo yavuze yavuze ati ati aya masezerano u rwanda rugeranye na, na iniyo eropyn ati nayo gushishikariza u rwanda gusahura amabuye y'agaciro uyu yabivuze kandi ko ubutaka bw'u rwanda ngo butarima amabuye y'agaciro akenewe ngo kwisi yose nka koruta kobar na yandi Republika y demokarasi ya kongo kandi ivuga ko kuba iniyo eropn ngo yahisemo kwifatanya n'u rwanda mu guteza imbere amabuye y'agaciro ngo ruta ngo rutagira ngo ngo bitazatuma rukomeza gusa gusahura kongo kincaza ngo ko ahubwo ngo bizanaruha ubazaho urwaho rwo gukomeza kuyitera urumva ngo bizatuma ngo u rwanda rukomeza gutera kongo Kinshasa inavuga ko kuba ngaya masezerano asinywe nyuma y'iminsi mike perezida wa polonye aherutse gusura u rwanda ngo atangaje ko igihugu cye cyiteguye kuruha ubufasha mu gihe rwaba rutewe ngo bifatwa nko kutayibanira ndetse bikaba binateza imbere ngo ukwizerana hagati yayo ni ayo niyo mukomeze mukurikira repubulika ya demokarasi ya kongo irakomeza kandi ivuga ko u rwanda ngo nta mubuyeho agaciro rugira mu gihe ngo juta rupirayine wawundi nababwiye nyine basinyanye amasezerano na Vincent yabiruta aheruka kugaragaza ko rufite umutungo kamere ushobora gufasha abaturage barwo kubona ubukire no gufasha isi kugera ku bukungu butangaje kandi ngo butangize ibidukikije ibi ngibi ya amu, muntu wasinyanye amasezerano na yavuze rero umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwemo mine nabibabwiye na gaze na, na petero yambasaderi ya mina karitanyi aherutse gutangaza ko byibura ubutaka bw'u rwanda burimo amabuye y'agaciro afite agaciro karenga miliyari ijana na mirongo itanu y'amadolari y'amerika mu manyarwanda nawe urabyumva ntago abarika muri make rero ntago byoroshye kuva ayo masezerano yasinywa ntabwo byoroshye urebye repubulika ya demokarasi ya kongo iravuga yuko nyine ngo ntaho u rwanda rwakura amabuye ati ayo masezerano azatuma u rwanda rukomeza gutera kongo kugira ngo rukomeze rukuremo amabuye nyine ntabwo nta na rimwe bajya bumva yuko u rwanda rufite amabuye y'agaciro bavuga yuko ngo u rwanda ngo aya masezerano nyine ngo agamije kuzatuma rugenda ngo rukajya kwiba mu bihe y'agaciro ndetse ngo imidonke bigakomeza kuba bibi cyane kurushaho muri make rero ni amasezerano yasinywe kandi yasinyiwe i Buruseri mu bubirigi ni amasezerano yasinywe kandi agomba gukurikizwa byanze bikunzwe byanze bikunze rero inshuti bakunze bacu ibyo ngibyo biri kuba biri kuba mu gihe n'ubundi imi hagati ya y'u rwanda na kongo ukomeza kuzamba ahanini bishingiye ku kuba repubulika ya demokarasi ya kongo ishinja u rwanda kuba ngo rufashe umutwe makumyabiri na gatatu ibintu u rwanda ruhakana hanyuma rero u rwanda nabwo rugashinja repubulika ya demokarasi ya kongo gufasha umutwe wa e, e, wa fdlr ukomeza guhungabanya ubutegetsi bw'u rwanda Ministre w'ubanye n'amahanga uyu Christophe rutundura mu itangazo yakize hanze kuri uyu ejo kuri 21 gashyantare nibwo ibyo bintu yabivuze yamaganye ya a ya masezerano kuko ngaha imbaraga u rwanda igihugu gashinja gusahura amabuye y'agaciro y'iwabo rutundura rero aragira ati guverinoma ya republika ya demokarasi ya kongo yubaho busugire bw'impande zagiranye amasezerano ariko irayamagana kuko aho imbaraga isahurwa ryamubiy'agaciro y'abanyekongo riko n'u rwanda munsi y'ubutaka bw'u rwanda nta mabuye y'agaciro y'ingenzi harimo nka koruta kobarisiyumu na niyobiumu uyu muyobozi rero yagaragaje ko european union ntitabaneye neza kongo kuko ngo na polo y'igihugu kiri muri uyu muryango bwerurutse gusezeranya u rwanda ko bizarutabara mu gihe hari umwanzi washaka kurutera ati ni igikorwa kitari icya gicuti kidashyira urukwizerana hagati ya kongo na european union rutundura rero yasabye inyoyabit eho gutanga isobanuro kuri aya masezerano komisiyo yayo yagiranye n'u rwanda kuko ngo agaragaza imyitwarire iteye urujijo y’umuryango wiyemeje kugira uruhare mu guhagarika intambara ibera mu burasirazuba bwa kongo u rwanda rero rugaragaza ko rufite ubwoko bw'amayero y'agaciro repubulika y'idemisiyo ya kongo yashyize ku rutonde rwayo rudafite igasobanura ko rero ibirego birushinja gusahura ayobo muri iki gihugu cyugarijwe n'intambara bidafite ishingiro hanyuma rero ikigo cy'u rwanda gishinzwe amabuye na mine nabibabwiye yuko kivuga yuko amabuye yazamutse muri amabuye rero mu by'ukuri yazamuye ubukungu bw'igihugu harimo korta yinjirije u rwanda miliyoni cumi n'umunani n'ibice icyenda by'amadolari ya amerika zahawinjije miliyoni magana n'ibice bitanu y'amadolari ya amerika na injije miliyoni cumi n'ibice bitanu by'amadorari mu kwezi kwa cumi ubushyingo no kuboza bibiri na makumyabiri na gatatu rutundura rero ntago abyumva ntago abyumva na gato aravuga yuko ibingibi nta hantu na hamwe rwose ngo u rwanda rwakura aya mabuye ryijunditse yaba uzati ntago ibyo bintu bishoboka u rwanda ayo mabuye rwayakura hehe u rwanda se rwakura hehe umutungo ungana gutya u rwanda donka ntabwo abyumva aya mabuye rero bavuga yuko ari muri repubulika y'igikorwa ya kongo rero urumva ntabwo babyumva babyumvanaga ariko nuko amasezerano yarasinywe kandi uko byagenda kose abantu iyo bajya gusinyana amasezerano ni uko ibyo basinyira babihari bivuze ngo interopene yaricaye ibona yuko mu rwanda bagirana amasezerano donc kuko ibyo basinyira byanze bikunze birahari hanyuma rero nkuko bivugwa n'abasesenguzi ndetse ni kigo ubwacyo gishinzwe mine gaze na kibivuga avuga yuko amabuye rwose ahari ndetse bagiye bagaragaza imibare ayo mabuye bavuga ku rwanda rudafite ahubwo yagiye yinjiriza akayabo urwanda iyi ni iyi tv ukurikira amakuru n'ibiganiro tukugezaho uru ni urubuga dutanga ibitekerezo nawe ushobora kujyaho ugatanga ibitekerezo uko ubyumva hanyuma buri wese afite uburenganzira bwo kuvuga uko yumva ibintu ashaka natwe rero utu donk komanti rushyizeho ihita birumvikana n'abandi bayigusubirizaho bitewe n'icyitekerezo uba watanze ntimwifate mugire ibitekerezo mutanga kuri izi ngingo turabakunda iyi ni shampitivi mugumane natwe turagaruka mu kanya